Yes, nk'uko mumbona kuri kamera ni Ishimwe wanyu mutabatenguha. Ewana, noneho ibintu mbafitiye muri kuno kwezi, byibaze nawe. Kora subscribe maze ujye kuri Shine TV urebe video ya mbere na uploadinze. Bro, kora subscribe maze noneho njye njya no muri studio man. Video nkora nzikorera wa home, ariko ujye ukora subscribe, ewana, ugasharinga tu man, natera imbere tu, kandi nanjye ubuzima bwanjye bukimprovinga. Gusa ubuzima mbayemo urabona ntashaka kubwimprovinga bro. Nanjye mu mutwe nkareba ko nashyiramo n'agatentire nkavuga ati: "Ewana, YouTube irimo irandemera man," nanjye bakandemera nkakorera kuri utwo tudorari. Se bro, ubikoze byagutwara iki koko? I beg you bro, bikore bro. Kandi noneho ugiye gushaka uburyo ndajya mbatama ibintu bya danger. Yes, nubona bikuryoheye wandike aga comment bro.